turabashimiye abakurikira Patris TV ni televiziyo ya Kiliziya Gatolika ni televiziyo ibafasha kwitagatifuza turi mu kwezi kwa cumi turi mu kwezi kwa Bikira Maria turi mu kwezi kwa Rozari Ntagatifu turi mu kwezi Kiliziya yaduteganyije muri liturgia kugira ngo tuzirikane cyane cyane umubyeyi Bikira Maria tuzirikane inyigisho za Kiliziya kuri Bikira Maria mu kiganiro inyigisho za Kiliziya turi kumwe na Padiri Gilbert Biziyaremye Padiri turabakiriye muri studio za Patris TV murakoze cyane kumpikaza Padiri Gilbert Biziyaremye ni umupadiri wa Arkidiyosezi ya Kigali akaba ari umurezi mu iseminari nkuru y'Inyakibanda akaba yarize amahame yaraminuje mu mahame ya Kiliziya ariko by'umwihariko ku byerekeye Bikira Maria ari byo bita Mariology urakoze Padiri Gilbert Biziyaremye Padiri Biziyaremye ni n'umwanditsi yakoze ubushakashatsi yakoze teze ye kuri Bikira Maria nyina wa Jambo n'amabonekerwa yanditse dutabo twiza cyane abakristo amabonekerwa ya kibeho yanditse dutabo twiza cyane uwo nambaza ndamuzi aka gatabo karakunzwe cyane karaguzwe cyane muri Saint Famille muri Saint Michel ikibeho karacyahari padiri karacyabonera yanditse kandi gatabo gasa na gahinye gatoya karimo nibyo yavuze mu gitabo kinini kugira ngo bakristo bagasome neza uburyo bwo guhimbaza kwezi kwa Bikira Maria umubyeyi w'Imana n'uwacu na gatabo gashobora kugufasha muri uku kwezi ushobora kugasanga kuri Saint Famille Saint Famille ya Saint Michel ikibeho ikibeho ntabwo ndetse neza ko kakireyo murakoze padiri rero turabakiriye muri Patris TV dufite ubunararibonye mu nyigisho za Kiliziya mahame cyane cyane ibyerekeye Bikira Maria uraza kudufasha ku bibazo abakristo bibaza kuri Bikira Maria Kiliziya Gatolika harimo abakristo bakunda Bikira Maria bafite devotion kuri Bikira Maria hari imiryango myinshi yiyambaza Bikira Maria harimo abandi bakristo batabizi neza babigendera kure batabyumva nabyo uraza kubidusobanurira harimo nabandi bakristo batazi Bikira Maria bamufata nk'umugore usanzwe ibibazo byose wibaza kuri Bikira Maria Padre Gilbert araza kubigusubiza nagira ngo Padre Gilbert mu ntangiriro traduction watubwira turaza kuganira kukubaha no kwiyambaza umubyeyi Bikira Maria ariko mu ntangiriro watubwira iki kuri iyo nyigisho waduteganirije mbere na mbere ndabanza kubashimira kuba mwanyakiriye muri studio za Patris TV kugira ngo mbagezeho ikiganiro ku mubyeyi Bikira Maria kuvuga umubyeyi Bikira Maria ntabwo byoroshye kubera ko Bikira Maria yagize ubutoni ku Mana aho umubyeyi w'Imana n'abantu kumuvugaho rero umuntu yamuvugaho byinshi ariko mu kiganiro nk'iki ntabwo yavuga byose ndifuza yuko tuvuga ku ngingo imwe cyane cyane yadufasha guhimbaza uku kwezi kwa cumi kwezi kwahariwe Rozari Ntagatifu y'umubyeyi Bikira Maria ariko rero nanone kuvuga kuri Rozari Ntagatifu gutyo gusa ntabwo byabihagije twavuga kuri Rozari Ntagatifu tuyinjije mbere na mbere mu mugezo mwiza wa Kiliziya Gatolika wo kubaha no kwiyambaza umubyeyi w'Imana n'uwacu iyo ngingo rero kubaha no kwiyambaza umubyeyi Bikira Maria niyo nifuza yuko muri iki kiganiro tuganiraho urakoze Padre Gilbert Bikira Maria yabanye na Kiliziya kuva mu ntangiriro kugeza n'uyu munsi ni umubyeyi wa Kiliziya ni umubyeyi wa Kristo aha umuntu yakwibaza ikibazo ngo kuki abakristo kuva mu binyejana bya kera bagiye biyambaza Bikira Maria kuva aho bamumenyeye bamumenye bwa mbere baramukunze buriya turebye no mu ivanjiri nko mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 11 mu murongo wa 28 dusanga hari nk'umugore witegereje Yesu akarebye yakoraga
ake akatanga aravuga ati hahirwa umugore hahirwa amabere yakonkeje ninda inda yagusamye n'amabere yakonkeje uriya mugore yasaga n'uwakunze n'uwo mubyeyi umubyeyi w'Imana n'uwacu yaba ari mu gihe cya Bibiliya naho Yesu amariye gupfa agasubira mu ijuru Bikira Mariya yabaye hafi y'abakristo y'abayoboke ba Kristo aba bakurikiye nabo rero abakristo gatolika bemera kandi bakambaza Bikira Mariya kuko baba bakora ndetse nk'iby'Imana yakoze b'Imana ubwayo yakunze Bikira Mariya iramutora iramutonesha iyo rero abakristo gatolika biyambaza Bikira Mariya baba bakora iby'Imana yakoze ubaho umubyeyi Bikira Mariya iyo turebye muri ya ndirimbo isingiza Imana Bikira Mariya ubwa yaririmbiye Imana igihe yarasuye mubyaro wa Elizabeti yaravuze ngo ama kuva ubu ngubu amasekuruza yose azanyita umuhire ririya jambo ririmo ubuhanuzi bukomeye avuga yuko abantu bose ibinyesana byose bizamwita umuhire atari uko ashaka kwiyamamaza ahubwo asingiza Imana yamutoye ikamuha ubwo butoni ikamuha kubyara umwana wayo iyo rero tumusingiza tumwiyambaza tuba mbere na mbere dusingiza Imana yamutoye ikamuha buriya butumwa bwo kutubyarira umucunguzi wacu Yesu Kristo aho rero nicyo kintu cya mbere dukora nicyo cya mbere tuba tugamije gukora ugushaka kw'Imana nk'uko tubisanga mu byanditswe bitagatifu twereka umwanya umubyeyi yagize mu mateka yo gucungurwa kwa muntu rero abakristo baha kandi bakambaza Bikira Mariya wa muja w'Imana dusanga mu ivansiri ya Luka ati dore ndi umuja wa Nyagasani baba bubaha kandi basingiza Imana ubwayo ariko rero aho ngaho hari impungenge cyangwa se akantu gatoya akabazo gato twabanza kwigizaho gatoya tukakumvikanisha neza kuko kuba no kwiyambaza Bikira Mariya nubwo bifite agaciro gakomeye mu mugihe mu myemerere y'abakristo n'imigenzereze yabo ntawe ubivanga cyangwa se ngo abinganyishe n'umugenzo mwiza wihariye gusenga Imana imwe mu bapersona batagatifu abapersona batatu Data Mwana na Roho Mutagatifu kubera ko Bikira Mariya turamwiyambaza kugira ngo natwe dusabire ariko Imana irasengwa igasingizwa turaza kongera kubigarukaho aho ngaho murakoze Padri Gilbert usobanuye neza ko twambaza Bikira Mariya tutamusenga aho harimo itandukaniro rikomeye cyane bakristo mukurikiye Patrice TV turaza gukomeza twumva ibisobanuro bya Padri Gilbert ikibazo cya mbere agira ngo nkubaze Padri Gilbert ese koko ni ngombwa kwiyambaza Bikira Mariya kwiyambaza Bikira Mariya ni ngombwa ngiye kugerageza kubaha ibisubizo cyane cyane mpereye ku byo dusanga mu nyigisho za Kiliziya ndetse n'abahanga ba Kiliziya iki kibazo twagisubiza mbere na mbere duhereye ku nyigisho z'inama nkuru ya Kiliziya yabereye ahitwa Itrante mu Butaliyani yabaye hagati y'igihumbi magana atanu na mirongo ine na gatanu kugera mu gihumbi magana atanu mirongo itandatu na gatatu iyo nama yari igamije kuvugurura Kiliziya ndetse no gusubiza ibibazo byinshi byari biriho icyo gihe cyane cyane byaratewe n'abaporoso bari baravutse icyo gihe bakagenda basa n'abajomba ibikwasi ukwemera kwa Kiliziya muri abo bantu rero basaga n'abatumva neza ukwemera kwa Kiliziya harimo icyo kintu ingingo ikomeye cyane bashinjaga Kiliziya harimo kuvuga ngo bakristo mukuza cyane Bikira Mariya musa n'uwo mwamufashe n'ikigirwamana mugira gute nta n'impamvu yo kumwambaza bamwe bakavuga bati buriya Bikira Mariya asa nka anvelope umaze gukuramo urupapuro ruriho ubutumwa urajugunya ibirangiza agaciro kayo icyo gihe rero ukaba usa n'utesheje agaciro umuntu we ubwe rero inama nkuru y'aho ngaho Itrante
mu Butaliyani yemeza yuko kwiyambaza abatagatifu ari ngombwa. Mu batagatifu rero mu rusange rw'abatagatifu burya uwimena muri bo ni Bikira Mariya. Ndetse tugasanga ni umwamikazi w'abatagatifu, ni umwamikazi w'abamarayika, ni umwamikazi w'ibiremwa byose. Iyo nama yari yarambere y'iyo nama na mutagatifu Thomas wa Aquin, uyu mutagatifu yabayeho yavutse mu 1225 apfa mu 1274. Ndumva abakristo gatolika bose uyu mutagatifu bamuzi kuko yagize uruhare rwinshi cyane mu gutatura inyigisho za Kiliziya Gatolika. Nta ngingo n'imwe yo kwemera kwa Kiliziya atasobanuye kandi mu buryo bwumvikana neza. Uyu mutagatifu rero ahereye ku byanditswe bitagatifu ndetse no ku nyigisho z'abandi bahanga bariho icyo gihe, cyane cyane buriya akunda kwifashisha mutagatifu Augustine ndetse akifashisha na filozofia yitwa Aristote. Ahereye muri izo nyigisho z'abahanga ba kera yasobanuye bitatuye ukuntu ari ngombwa kwiyambaza abatagatifu. Hariho n'undi muhanga nawe witwaga Dionysio wa Alipage. Dionysio wa Areopage ubwo yari yaranditse igitabo cyiza cyane ku bijyanye n'imitegekere isanzwe y'abami, agenda yerekana ibyiciro birimo, ibyiciro birimo, ibyiciro birimo, akabavuga ati kugira ngo ugere ku mwami hari inzego ugomba kuzamuka, akavuga ati rero no mu bijyanye niwe n'ubuyoboke kugera ku Mana nayo, aravuga ati ubusanzwe ibyegera by'umwami nibyo byakira abamukeneye bakabamugezaho. Ni nako rero kuri ubwo buryo ni nako bimeze ku Mana. Imana yagennye ko abayiri kure, abari kure yayo bayigeraho banyuze ku bayiri hafi. Ubwo rero ubwo abatagatifu tuzi neza yuko abatagatifu ni abantu kimwe natwe babaye hano ku isi, ariko kubera imigenzereze yabo n'ubutwari bagize bakiri hano ku isi, nyuma y'urupfu rwabo tukwemera neza yuko nyuma y'ubuzima buzima hari ubuzima buzima. Ubwo buzima buzima ni ubuzima mu Mana, abo batagatifu bari kumwe n'Imana, ni ukuvuga ko barayegereye, bari hafi yayo. Twebwe bakiri hano ku isi mu mubiri turacyari kure yayo, ntabwo rero twashobora kwigeraho tutavuganiwe nabo. Abo batagatifu baratuvuganira. Imana yifuza ko ibiremwa biciye bugufi bigishakisha uko byagera ku mukiro byisunga ibyawugezeho, kandi ibyo ngibyo birasanzwe tuzi no mu buryo busanzwe. Tuzi ko hari umwana wacu, hari inshuti yacu ikora mu biro nk'ibi ngibi bikomeye. Tuzi iyo tuzi yuko iriyo ariyo, tuzi neza yuko atuvuganira iyo twakenera ikintu aho ngaho tukamwiyambaza akatugezayo bwangu. Ni ibintu bisanzwe. Tuzi neza yuko abatagatifu bari mu ijuru baratuvuganira. Niba rero dukwiye kwisunga abatagatifu kuri ubwo buryo, twabuzwa n'iki se kwiyambaza Bikira Mariya usumba abamarayika n'abatagatifu bose? Mutagatifu Thomas wa Aquin navuze haruguru yavuze ko kubw'inema Imana yahaye abatagatifu bashobora kurokora abantu benshi, nyamara Bikira Mariya we ashobora kubakiza bose. Bikira Mariya ashobora kubakiza bose kubera uruhare, kubera ububasha Imana yamuhaye. Ndetse hari n'undi mutagatifu witwa Bernardo uvuga ko nk'uko tugera kuri Data tunyuze kuri Mwana Yesu Kristo, ni nako tugera kuri Yesu Kristo tunyuze kuri Bikira Mariya mutagatifu. Bityo rero inema zose Imana iduha zinyura mu biganza bya Bikira Mariya. Bernardo rero atugira inama yo kwisunga Bikira Mariya mutagatifu, twizeye ko inema dusaba tumunyuzeho azituronkera, kuko umwana we Yesu Kristo ntacyo ashobora kumwima. Nta na rimwe Yesu Kristo asubiza inyuma amasengesho y'umubyeyi we. Yandi magambo, ibyo se ubutoni kuri Bikira Mariya biroroshye cyane kugira ubutoni kuri Yesu Kristo. Padiri, yariyo mpamvu ari ngombwa kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya, kutamwiyambaza no guhomba. Padiri, ni ukuvuga ko twese dukeneye ubuvunyi bwa Bikira Mariya, ndetse mu mateka ya Kiliziya abatagatifu benshi
bagiye banyura muri iyo nzira y'ubusamo biyambaza Bikira Mariya kugira ngo bagere kuri Yezu. Waduha ingero z'abatagatifu. Ingero z'abatagatifu biyambaje Bikira Mariya bo ni benshi. Bo ni benshi ndetse nta nubwo ushobora kubona umutagatifu utarigeze yambaza Bikira Mariya. Ingero twavuga kuko zimwe muri nyinshi twavuga nka mutagatifu Dominiko. Uri ushinze abadominikani. Yakunze kwiyambaza Bikira Mariya cyane ndetse hari n'abavuga yuko ari nawe Bikira Mariya yahaye ubutumwa bwo kwamamaza Rozari ntagatifu. Ye kuva Rozari kimenyekana uyu mutagatifu yari yamamaje cyane bikomeye kandi kwamamaza Rozari byamugiriye akamaro mwiyogeza butumwa yakoze. Twavuga Benaruto wa Clerifo twavuze nawe yari uwihaye Imana. Twavuga Thomas wa Kwini, twavuga Anselmo, twavuga Teresa wa Avila, twavuga Teresa wa Mwana Yesu duhimbaza uyu munsi kuri tariki ya mbere z'ukwakira. Twavuga Gatarina wa Siena, Alphonse wa Ligori, twavuga Ludovico Maria wa Monforo. Ludovico Maria wa Monforo muri iki kiganiro turaza no kongera kumuvugaho kubera ko hari ibintu byinshi byinshi yagiye avuga bijyanye no kwiyambaza no kubaha umubyeyi Bikira Mariya. Twavuga ba Maximilian Kolbe ndetse by'umwihariko abatagatifu b'ubu ngubu tuzi ndetse bamwe bakurikiye Pacisi TV banazi kuko yaje no mu Rwanda. Bamwe baramubonye baramwakiriye Yohani Pawulo wa kabiri umutagatifu wo mu bihe byacu n'abandi bakunda Padre Pio nawe ubu ngubu ni umutagatifu wakundaga Bikira Mariya cyane ndetse hariho n'abandi batagatifu nka Teresa wa Kalikuta abo ni abatagatifu bo mu bihe byacu. Ugiye rero ukitegereza abo batagatifu usanga bose baragiye bagira ubutoni kuri Bikira Mariya baramwiyambaje cyane baramukunze. Rwose biragoye kubona umutagatifu utarigeze yambaza Bikira Mariya. Ludovico Maria Monforo mutagatifu atubwira ko abatagatifu baherwa isura cyangwa ishusho y'ubutagatifu muri Mariya. Yandi magambo uwubaha Bikira Mariya aba yishyira ubukungu mu ijuru, aba yiteganyiriza ihirwe ry'ijuru. Niba mu Mariya Imana yaramutoye ikamuha kubyara Yesu Kristo wari isoko y'ubutagatifu, nawe unyuze kuri Mariya agusanisha na Yesu nawe ukaba mutagatifu. Icyo ni ikintu rero gikomeye cyane. Urakoze Padre Gilbert. Kina kubaza na kubaza ntariko nirihe shingiro ry'icyubahiro abakristo baha Bikira Mariya? Ishingiro cyangwa se aho abakristo gatolika bashingira, aho kiliziya gatolika ishingira yubaha kandi ikambaza Bikira Mariya harahari. Kubw'inema zayo Imana yakujije Mariya asumba ibiremwa byose. Turabizi neza ni ukwemera kwacu Bikira Mariya ni umubyeyi w'Imana ni nyina wa Yesu Kristo. Yagize uruhare rukomeye mu mayobera yose ya Yesu Kristo. Kuri iyo mpamvu Kiliziya Gatolika imwubaha ku buryo bwihariye. Icyubahiro Bikira Mariya ahabwa kinyuranye n'igihabwa Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko twigeze kubivuga, Imana irasengwa igasingizwa. Bikira Mariya we turamwiyambaza. Turamwiyambaza nk'umubyeyi wacu kugira ngo dusabire tuzi neza yuko ari imbere y'Imana. Tukaba twemera yuko iyo atuvuganiye amasengesho ye yumvwa vuba. Rero hari ingingo zigera kuri esheshatu cyangwa impamvu esheshatu arizo twaheraho tuvugaye twashingiraho icyubahiro gikwiye Bikira Mariya ndetse n'impamvu yo kumwiyambaza. Icya mbere ni ukuba ari umubyeyi w'Imana. Umubyeyi w'Imana ni wacu nk'umubyeyi. Murabizi Bikira Mariya abonekera Kibeho, ubutumwa bwa mbere yatanze bukuye muri rya zina yavuze ngo ndi nyina wa Jambo. Mu yandi magambo ndi umubyeyi w'Imana. Ariya magambo afite ibintu byinshi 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 bisobanura. Avuga Bikira Mariya wese uko yakabaye ndetse akanavuga buriya n'ubutumwa bwa Yesu Kristo umukiza w'abantu. Tugiye kubitatura byasaba igihe kirekire. Ndumva ndarimo kubitegura kugira ngo umuntu azakuremo agatabo kafasha abakristo
kandi by'ingenzi narabirangije ubigisigaye nuko kazajya nuko ubushobozi bwaboneka kagashyirwa mu icapiro ubundi kagasohoka bibaye byiza kuri 2028 ezukwa 11 kakaba karabonetse yaba ari amahirwe tuzabikoraho ikiganiro padiri kuko ni teze ndakeka wateguye ntabwo ari teze gusa ahubwo narabinogeje kugira ngo bibe igitabo kinogeye abakirisitu basanzwe rero ingingo ya mbere ishingiro rya mbere ry'icyubahiro duha Bikira Mariya nuko bari umubyeyi w'Imana umubyeyi w'Imana umubyeyi w'Imana ni ubutore bukomeye yabyaye Yesu ariko kandi ni umukobwa umukobwa w'inkora mutima wa data akaba kandi umugeni wari umutagatifu akaba n'ingoro yari umutagatifu nta magambo na niyo bira rikomeye n'icyubahiro Bikira Mariya yakesheje kuba ari umubyeyi w'Imana ahangaha se ntinde wundi wigeze agera mu mahirwe ko umubyeyi w'Imana ha uramutse rero uvuze ukajya kugeranya Bikira Mariya ngo ni umugore nk'abandi ni umuntu usanzwe gutya gusa waba urimo kuyoba waba urimo guta igihe cyangwa se waba urimo kwibeshya cyane ibyiza nuko wamuha icyubahiro akwiye nk'umubyeyi w'Imana tukabona ko ari n'umubyeyi wacu icya kabiri ni uruhare rukomeye Bikira Mariya yagize mu mateka yo gucungura kwa muntu ayo mateka yujujwe muri Yesu Kristo Yesu Kristo niwe wayujuje iriya mwivanjiri yaruka umutwe wa mbere murongo wa 38 Bikira Mariya yavuga ati yego ndi umuja wa Nyagasani ibyo uvuze bingirirweho hari ahantu Bikira Mariya yagaragaje ubutwari bukomeye yakiriye amabanga yose yo gucungurwa Imana yari yagiriye abantu ni ukuvuga rero aho hantu ririya jambo yavuze nta wundi wundi ryakiriwe ryushurijwemo Bikira Mariya wakiriye Yesu Kristo yemera kwigira umuntu mu nda ye y'isugi aramutubyarira aturamwakira indi ngingo ya gatatu ishingiro rya gatatu ni ubutungane bwe Bikira Mariya ni intungane rwose ibu butungane bwe bushingiye kuri ndi hame ry'ukwemera ry'ubutasamanywa icyaha bwe kuba atarasamanywa icyaha ndetse nawe ubwe akakirinda aharanira gukora ugushaka kw'Imana mu buzima bwe bwose ahangaha rero naho burya ubutungane ni ikintu kiza cyane ubutungane buranareshya kwakunda bavuga ngo akeza karatanu ndetse karareshya burya umuntu wese akifuza kukageraho ubutungane bwa Bikira Mariya burya bunatuma abamukunda butuma bukurura abantu benshi bakamukunda icya kane rero ni umwanya n'ubutumwa bwe mu muryango w'Imana Imana iratora kandi Imana yatoye ntisubiraho ubwo butumwa yashinzwe bwo kuba umubyeyi w'Imana bwo kuba umubyeyi wa Yesu Kristo ni ubutumwa budasanzwe kandi ubwo butumwa bufitiye akamaro gakomeye kiriziya Mariya afite umwanya w'ibanze wihariye kandi udasimburwamo nta wundi wundi wamusimburamo akaba umubyeyi wa kiriziya ndetse n'urugero rwayo uriya kiriziya yigira byinshi muri Mariya yigira muri Mariya gukora ugushaka kw'Imana cya gatanu ubushobozi bwe bwo kutuvuganira ndetse no gutabara abamwisunze twigeze kuvuga ko burya abatagatifu bafite ububasha bwo kudukiza bwo kudusabira tukagera ku mukiro Bikira Mariya yashobora gukiza abantu bose ndetse yanabishatse akabakiza icyarimwe ubwo bushobozi Imana yarabumuhaye kubera yuko Imana nta kitamuhaye igihe imuhaye Yesu Kristo icya gatandatu rero ni ikuzo yahawe mu ijuru ririya kuzo rireshya rireshya n'abakiri munsi bakivuza kuzamusangayo ubwo se uhereye kuri izo ngingo zose ni gute wowe utakwiyambaza Bikira Mariya ni gute wowe utagira inyota yo kumwisunga arakoze Padiri Gilbert gutusobanurira neza kumva Bikira Mariya no kumwubaha twigeze guharuka kuri Mutagatifu Ludoviko Mariya wa Moforo yego
yanditse igitabo cyiza cyane cyitwa Traité de la vraie dévotion à la Vierge Marie. Igitabo cyahinduwe mu Kinyarwanda cyitwa Ibanga. Cyahinduwe mu Kinyarwanda bacyita uburyo nyakuri bwo kuba inkoramutima ya Bikira Mariya. Naho Ibanga rya Bikira Mariya na kandi gatabo nako gato keza gasa nakavuga bikeya biri muri kariya gatabo kanini. Hari amagambo meza uriya mutagatifu yavuze mu gitabo cye, nagira ngo udufashe gusesengura kugira ngo abakristo babyumve neza, abakristo biyambaza Bikira Mariya bamenye ibimenyetso biranga uburyo bunoze bwo kwiyambaza Bikira Mariya. Padiri Gilbert, nagira ngo dusobanurire izo ngingo by'ibimenyetso. Nibyo rwose mutagatifu, buriya mu bakristo gatolika hari ibitabo bakwiye kumenya kandi bakabisoma bakanabigira n'ibyabo bakabibika mu mutima wabo. Birumvikana icya mbere ni Bibiliya Ntagatifu. Bibiliya Ntagatifu ni ishingiro rya byose. Binashobotse bakanamenya Catechisme de l'Église Gatolika, Catechisme ya Kiliziya Gatolika, igitabo kinini cyane kirimo ingingo nyinshi z'ingenzi z'ukwemera kwacu Gatolika. Wenda ikibazo ubu ngubu dufite nuko icyo gitabo tutuye twakibona mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda, ariko wenda amahirwe tuzagira tukimenye tukibone mu Kinyarwanda. Ariko nyuma y'ibyo bitabo rero hariho n'ikindi gitabo umuntu ushaka kujya mbere mu by'ubusabane nyobo mu busabaniramana, burya hari n'ikindi gitabo cyitwa Introduction à la vie dévote cya mutagatifu Francisco wa Sales. Kiriya gitabo nacyo ni igitabo cyiza. Nyuma y'aho ngaho hari iki gitabo tumaze kuvuga cya mutagatifu Ludovico Maria Monfort. Iki gitabo ku mukristo utari wagisoma burya hari ibintu byinshi atari yamenya kuri uwo mugiye Bikira Mariya. Wenda arabizi ku bundi buryo buhoro buhoro, ariko buri ugisomye uwo mubyeyi wamwumva kurushaho ndetse ukanamukunda kurushaho. Rero mu ngingo asobanura hari avuga ubuyoboke ibimenyetso yerekana ibimenyetso bigaragaza ubuyoboke bwa nyabwo bukwiye Bikira Mariya. Mbere yuko avuga ubwo buyoboke bwa nyabwo abanza kunenga abayoboke b'amafuti n'ubuyoboke bubi bwabo. Muri abo bayoboke b'amafuti asangamo ibyiciro birindwi. Ibyo byiciro rero twabivuga wenda twiduhita akanya kazaboneka tukabinonosora tukabyinjiramo. Aba mbere ni abayoboke banegura abandi, bene abo barangwa no kunegura abandi kuko babibwira ko bajijutse bakajya banegura uburyo hafi ya bwose bwo kwiyambaza Mariya. Bakunda gukoreshwa n'abantu baciye bugufi babusiza ko utanogeye imyumvire yabo bo bumva yuko bari ku rwego rwo hejuru, abandi baciye hafi hasi. Ibindi byo bakora byose ni amafuti. Aba kabiri rero anenga ni abayoboke bahorana impungenge babandi b'abantu batinya kubaha Mariya, bavuga ko byaba ari ugusuzuguza no gusuzugura Yesu, uko gukuza umwe byaba ari ugutesha undi agaciro nk'aho Yesu na Mariya umwe yaba abangamiye ahanganye n'undi. Ntabwo ari byo. Nk'aho kwambaza Mariya biba atari ukumunyuraho ngo basenge Yesu Kristo. Waba afite impungenge ko buriya se ngiye nambaza Bikira Mariya sinandimo kubabaza Yesu. Nta mpungenge kubera ko Mariya ayobora kuri Yesu. Icyo uhaye Mariya buriya ni umubyeyi mwiza ashyikiriza Yesu Kristo, Yesu Kirisito. Ikindi cyiciro Ludovico Maria Monforo anenga ni abayoboke biyamamaza. Abayoboke biyamamaza ni ba bantu bahagararira ku migenzo igaragara yo kwiyambaza Bikira Mariya. Ugasanga umuntu aba yambaye ishapure igaragara neza cyane nini ibengerana, ariko mu migenzereze ye hari ingeso yokamyemo kandi adashaka guhindura. Akavuga ati buriya nibambona nambaye ishapure bazakeka yuko ndi
mwana wa Mariya bazangira icyizere nyamara gasanga umuntu agiye kwiba yambaye ishapure arahemuka yambaye ishapure ugasanga aho n'abantu babaruzi ariko ishapure batayishyira hasi icyo gihe rero ari ugushaka kwiyamamaza kandi mu by'ukuri kiri ku mutima kitari ikigaragara inyuma abandi rero mutagatifu cyiciro cya kane uwo mutagatifu anenga ni abayoboke b'abirasi aba na abanyabyaha batwawe no kwishimisha cyangwa se inkunzi z'iby'isi bitwikiriye izina ry'ubukristo no kuba abayoboke ba Bikira Mariya abangaba rero nabo ni abantu bakwiye kunengwa cyangwa se waba usanzwe umeze gutyo ukurikiye iki kiganiro ugafata umwanya wo kubireka ukaza kuza mu cyiciro tuza kuvuga nyuma cy'ubuyoboke bwiza icyiciro cya gatanu ni abayoboke bahuzagurika ni ba bandi rimwe na rimwe biyeguriye Bikira Mariya bakamwuha rwose bikagaragara ariko by'akanya gato ubundi bakabireka cyangwa se intekerezo bagenderagaho none ntizibe arizo bagenderaho ejo ugasanga barahindagurika ikije bakajyayo ejo bakaba barabitaye bagafata ibindi ugasanga ntaho bafatwa noneho abandi bayoboke banengwa n'uyu mutagatifu ni abayoboke b'indyarya n'icyiciro cya gatandatu ni bamwe bita ko biyeguriye Bikira Mariya nyamara babeshya bariyoberanya bakitwikira uwo muziranenge bagira ngo bahishe ibyaha byabo n'ingeso mbi zabo bityo mu maso y'abantu bakagaragaza ko bakigaragaza uko batashye ikindi cyiciro cya karindwi ni abayoboke bakurikiye inyungu kuba umuyoboke wa Bikira Mariya ukurikiye inyungu ni bamwe biyeguriye Bikira Mariya bamwubaha mu bigaragara bawitewe n'ibibazo runaka bafite imanza bakeneye gutsinda gutinya icyago iki n'iki indwara iniyi cyangwa se ibindi bintu babakeneye ku buryo badafite ibyo bibazo bahita bamwibagirwa kuko nari mfite ikibazo niyambaje Bikira Mariya kirakemutse ubwo ngubwo musezeyeho nta kundi kundi icyo ni icyiciro cy'abayoboke bakwiye kunengwa urakoze Padiri Gilbert tugaragarije abantu Bikira Mariya atishimira kumwambaza iyo babeshya iyo bari indyarya yo rakazuyazi yo bakurikiranya inyungu zabo aha rero Ludovico Comfort yakoze akazi gakomeye cyane nkeka ko bikwiriye kutubera isomo tukabisoma muri kiriya gitabo cya Ludovico wa Comfort kugira ngo umuntu amenye neza ubuyoboke bwe na Bikira Mariya Padiri Gilbert nagira ngo noneho tugaragarize muri kiriya gitabo Ludovico Comfort yanditse ubuyoboke nyakuri mutagatifu Ludovico Maria Monforo amaze kunenga ba bayoboke twavuze haruguru na bwa buyoboke bwabo yerekana noneho ubuyoboke nyabwo ubuyoboke bunoze akerekana n'ibimenyetso biranga ubwo buyoboke nyabwo agaragaza mbere na mbere ko uturuka ku mutima kubwo buyoboke bwiyoroshye ko buzira amakemwa ko budahindagurika ndetse ntibushingire ku nyungu iyo ari yo yose duhereye ku cyiciro cya mbere muri ibyo byiciro bine muri ibyo byiciro ubwo ni bitanu n'ibyiciro bitanu ubuyoboke nyabwo ni ubuturuka ku mutima ni ukuvuga ko bufite isoko muri roho no ku mutima w'umukristo ko bushingiye ku gaciro umukristo aha Bikira Mariya ndetse bishingiye ku rukundo amukunda kandi impamvu yo kumukunda twayivuze haruguru icyiciro cya kabiri cy'ubuyoboke nyabwo ni bwa bundi bushingiye ku kwiyoroshya ni ukuvuga ko bugaragarira mu kwizera gukomeye umukristo afitiye Bikira Mariya mbese nk'uko umwana yizera nyina ubwo buyoboke butuma umukristo yitabaza Mariya mu bibazo bye byose byaba ibya roho cyangwa iby'umubiri
akabikora yicishije bugufi cyane akamwiringira rwose ndetse akamugaragariza urukundo rukomeye. Uko buyoboke butera umukristo kwiyambaza umubyeyi w'Imana igihe cyose ahantu hose no mu byo akeneye byose atari mu byo akeneye gusa ahubwo no mu buzima busanzwe yumva ko Bikira Mariya ari umubyeyi umuri hafi umuhora hafi kandi umubyeyi bakwiye kuganira bakwiye gukorana byose. Icyiciro cya gatatu ni cy'ubuyoboke nyabwo. Ubwo buyoboke buzira amakemwa. Kuvuga kuzira amakemwa ni ukuvuga ko butuma roho yirinda icyaha kandi ikihatira gukurikiza imigenzo myiza ya Bikira Mariya, by'umwihariko kwicisha bugufi kwe, ukwemera kwe kugaragazwa n'ibikorwa byiza, ukumvira kwe adashidikanya, gusenga bihozaho, ukwigomwa igihe cyose, ubwiza bw'umutima busira ubwandu, urukundo rugurumana, ukwihangana kudacogora, ukwiyoroshya nk'uko abamarayika n'ubwitonzi buturuka ku Mana. Iyo ni abayoboke beza ba Bikira Mariya b'inkoramutima ba Bikira Mariya bagerageza kwigana uko buyobe iyo migenzo ya Bikira Mariya. Ubwo rero ari ubuyoboke buzira amakemwa. Noneho icyiciro cya kane, ubuyoboke nyabwo ntibuhindagurika. Buhindagurika bukomeza roho mu cyiza bukayigeza aho ibitagishoboye kureka ku buryo bworoshye imigenzereze myiza y'ubuyoboke bwayo bwa ubuyoboke kwibuka kubaha no kwiyambaza Bikira Mariya. Iyo roho yumva ko yahuye na Bikira Mariya imukunda, y'umuntu yahuye na Bikira Mariya akamukunda kamufasha kugera kujya mbere mu bukristo bwe, uwo mukristo biragoye kureka Bikira Mariya. Iyo mpamvu ubona haba hari umuntu w'umukecuru kuva mu buto bwe yarahuye na Bikira Mariya akabikunda agashapure akakavuga yaba mu byishimo mu byago no mu zabukuru akagasazana akanifuza yuko no mu mpeko ye ya nyuma yasahumeka avuga ati ndakura mu Samariya. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urayidusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Uwo rero udahindagurika ubwo nibwo buyoboke nyabwo bwo bukwiye Bikira Mariya. Ikindi cyiciro cya nyuma cya gatanu mutagatifu Ludoviko Maria Monforo atubwira ni ubuyoboke nyabwo. Cy'ubuyoboke nyabwo ni ubudakurikira inyungu. Udakurikira inyungu turavuga inyungu z'ibintu bifatika. Ni ukuvuga ko bubwiriza umuntu kwiyibagirwa we ubwe, bukamwereka ko ahubwo igikwiye ari ugushakashaka Imana yonyine yo mubyeyi wacu gushakashaka Imana yonyine. Kandi buriya tuzi neza yuko na Paulo mutagatifu warabitubwira mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma mu mutwe munani ku murongo wa 28 avuga ati byose bihera abakunda Imana. Buriya iyo wakunze Imana yewe n'ibindi byose birikora. Cyangwa se neza akabitubwira mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 33 tindi mushakashaka Imana n'ubutungane, mushakashaka ingoma y'Imana n'ubutungane bwayo, ibindi byose bizaziraho. Buriya rero na Bikira Mariya nawe ushaka kumukunda nta zindi nyungu aharanira n'izindi n'izindi n'amarasimo arazimugabira ko zifite se, kandi akaba ari umubyeyi mwiza, akaba ari umwamikazi, kuba ari umubyeyi akaba n'umwamikazi n'ibindi byose arabishobora. Buriya rero ibitumaze kuvuga bya mutagatifu Ludoviko Maria Monforo ntabwo ari we ubivuga gusa, ahubwo dusanga byaranavuzwe cyane mu nama nkuru ya Vatikani ya kabiri, inama nkuru ya Kiliziya Vatikani ya kabiri yayindi yabaye mu mwaka w'igihumbi 962 kugera muri 1965. Muri iyi nama yagarutse kuri biriya bimenyetso biranga ubuyoboke nyabwo bwo kubaha no kwiyambaza Bikira Mariya, hanyuma yo igashimangira ko budakwiye gushingira ku marangamutima ahindagurika. Wenda uyu munsi ndashyushye ngize gute gutera umuntu uvuga
tuvuge mujye mureba hari nk'ibintu bibaho ntago bikunze kuba ntago bikunze kuba kenshi amabonekerwa ubonekerwa yabikira Mariya iyo havuzwe amabonekerwa yabikira Mariya abantu benshi barahura barahura bakajyayo nuko nuko ariko byarangira ugasanga imwe bahise bagwa hasi bene ujye kugenda uhuruye ariko by'amarangamutima bishira vuba burya ntabwo ari byo Vatikani ya kabiri ivuga ko ubuyoboke nyabwo budashingira ku marangamutima ahindagurika ahubwo bushingira ku kwemera guhamye kutuyobora kukatugeza ku bumenyi n'urukundo dukwiye kugirira umubyeyi Bikira Mariya umubyeyi w'Imana kandi bikatuganisha ku kwigana imigenzo ye myiza ibyo ngibyo tubisanga muri ya nyandiko Lumen Gentium kuri nimero ya 67 na Papa Paulo wa gatandatu ari nawe buriya washoje inama nkuru ya Vatikani hari urundi rwandiko yanditse ku buryo bukwiye bwo kuba Bikira Mariya Mariaris Cortus avuga yuko ubuyoboke bukwiye Bikira Mariya bugomba kugaragaza ya sano Bikira Mariya afitanye n'ubutatu butagatifu isano afitanye na Yesu Kristo ndetse isano afitanye na Kiliziya akoze Padre Gilbert tuributsa batureba ko turi kuri Patrice TV turi mu kiganiro nyigisho za Kiliziya turi kumwe na Padre Gilbert akaba ari umupadiri wa Diocese ya Kigali akaba n'umurezi mu seminari nkuru ya Kibanda akaba yarize amahame ya Kiliziya nk'uko mwatangiye kumva abisobanura neza ariko akaba yari yibanze cyane cyane kuri Bikira Mariya Padiri nagira ngo mubaze ikibazo niki kuba umuntu yubaha Bikira Mariya kuba muha icyubahiro bimarira iki umuntu ubikora je murakoze cyane kumbaza icyo kibazo ntabwo ndibuka neza ahantu Pawulo mutagatifu yabyanditse mu ibaruwa yandikiye Timote avuga ngo ubusabaniramana bwifitemo inyungu nyinshi cyane buriya rero no kuba Bikira Mariya bwifitemo inyungu nyinshi cyane kuba bikora izo nyungu tuzibwirwa na mutagatifu Papa Paulo wa gatandatu Paulo wa gatandatu muri rwa rwandiko maze kuvuga ruguru Mariaris Cortus ku buryo bwo kwiyambaza icyubahiro gikwiye Bikira Mariya cyane cyane mu ngingo ya 57 avugamo rero ibintu bigera kuri bine bigiriye bifitiye akamaro inyungu umukristo uba Bikira Mariya asanga muri uko kumwiyambaza icya mbere bishyigikira kandi bikomeza ubuzima bwa gikirisitu icyo ni kimwe cya kabiri uyobora umukristo kukwigana imigenzo myiza ya Mariya bifasha umukristo kwinjira neza mu mugambi w'Imana wo kudukiza naho icya kane ni inzira ngufi itugeza kuri Yesu Kristo ubwo rero tunyure muri izo ngingo twihuta kugira ngo twumve neza icyo buri ngingo itubwiye mbere na mbere kwiyambaza Bikira Mariya bishyigikira ubuzima bwa gikirisitu nubwo Yesu Kristo ari we nzira igana kuri data nk'uko tubisanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14 kuva ku murongo wa mbere kugera kuri 10:11 akaba ari nawe dukwiye kwigana no kwigeraho imigenzo myiza nk'uko Pawulo abitubwira mu ibaruwa yandikiye Abanyafilipi umutwe wa 2:5 Kiliziya ibibwirijwe na Roho Mutagatifu kandi irebeye ku buhamya bw'abakristo bo mu binyejana byinshi byahise isanga kubaha no kwiyambaza Bikira Mariya umuntu atabitandukanyije n'icyubahiro gikwiye Yesu Kristo ntabwo umuntu yabitandukanya n'icyubahiro gikwiye Yesu Kristo bifitiye abakristo akamaro gakomeye ntabwo wakubaha Yesu Kristo wereke kubaha Bikira Mariya kandi nanone niba bashyira Bikira Mariya uko byamera kose ubaha Yesu Kristo bitagenze icya gatatu rero
kwiyambaza Bikira Mariya yomarira umukristo bifasha umukristo kwinjira neza mu mugambi w'Imana wo kudukiza. Buriya rero nk'uko tubibwirwa na Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika mu ngingo yayo y'igihumbi 721, Imana yaremye muntu, Imana yaraturemye dushyira ku isi kugira ngo tuyimenye, tuyikunde, tuyikorere kugira ngo tuzabane nayo mu bugingo bw'iteka. Izo mpamvu enye nizo z'ingenzi zituma umuntu ari hano ku isi: kumenya Imana, kuyikunda, kuyikorera no kuzabana nayo mu bugingo buhoraho iteka. Kwiyambaza rero Bikira Mariya nk'urugero rwacu rw'abakristo bituma tubona neza neza uwo mugambi w'Imana kuri twebwe, tukawusobanukirwa, tukawinjiramo twishimye, tukayoboka Imana twishimye. Ubuzima bwacu bwa buri munsi tukabaho duharanira kuyimenya, kuyimenya, kuyikunda no kuyikorera, tukayikorera muri bagenzi bacu dutewe inkunga na Bikira Mariya, ariko kandi dufite n'amizero yo kuzamusanga, yo kuzayisanga mu ijuru. Cyane cyane iyo tuzirikana ishapure tuvuga ngo Bikira Mariya yimakazwa mu ijuru, dusaba inema yo kumwizera. Iyo twizera Bikira Mariya tuba twizera yuko tuzamusanga mu ijuru, azanadufasha kuritaha. Ingingo rero ya kane kandi y'ingenzi idufasha kumenya igaragaza icyo kuba Bikira Mariya bitumariye, ni inzira ngufi itugeza kuri Yesu Kristo. Bikira Mariya ni inzira ngufi itugeza kuri Yesu Kristo. Aratuyobora, akaturera, akadushyikiriza umwana we. Ndetse uriya mutagatifu Ludoviko Maria Monforo ahereye ku nyigisho za Augustine mutagatifu avuga yuko Bikira Mariya amwita Forma Dei. Forma Dei, murabona iformu. Niba bazi gukora amatafari barabizi, cyangwa se n'abakora n'umugati ku benshi barawukunda. Ikintu nyujije mu iformu gisohokamo gisa n'icyakibanjirije. Buriya rero iyo twubaha Bikira Mariya tuba dusa n'abanyura muri iyo forumu. Bikira Mariya ni forumu umwana w'Imana yanyuzemo. Umwana w'Imana arakura aba umuntu nkatwe, ndetse yiga kuba umuntu muri Mariya. Natwe rero iyo tunyuze muri Bikira Mariya twiga kuba Imana nk'uko uyatubyariye Yesu Kristo ari Imana. Kandi umunyuzeho asohokamo asa ikinyuze mu iformo, ikinyuzemo cyose gisohoka n'igisa n'icyambere, gisa n'icyambere, gisa n'icyambere. Natwe iyo tunyuze muri Mariya dusohokamo dusa na Yesu Kristo. Ikiro ni ikintu gikomeye. Ni Bikira Mariya ni inzira ngufi itugeza kuri Yesu Kristo, kandi adusanisha neza neza na Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero mbere twavuze abatagatifu benshi bagiye babonera isura muri Mariya. N'ubutagatifu bwabo bagiye baburonka kuko bisunze Bikira Mariya. Bikira Mariya arera abana be akabasanisha na Yesu Kristo. Usa na Yesu Kristo se yabuzwa n'iki kuba umutagatifu? Murakoze Padiri Gilbert, inyigisho nziza ikomeje kuduha. Nagira ngo wenda nkubaze ikindi kibazo, ni ubuhe buryo bumwe watubwira bwo kwiyambaza Bikira Mariya? Uburyo bwo kwiyambaza Bikira Mariya ni bwinshi. Umaze kubona akamaro ko kubaha no kwiyambaza Bikira Mariya rwose, ntiyabura kuvuga ati kwibaza iki icyo kibazo mbashije, ati njye nabigenza nte, nabigenza nte, n'ubuhe buryo nakwifashisha ngo nanjye mbashe kuba kubaha no kwiyambaza umubyeyi w'Imana. Abakristo rero bashobora kwiyambaza Bikira Mariya ku buryo bwinshi, ku buryo bwinshi, ku buryo bwinshi. Buriya rero twigeze kuvuga yuko kuba Bikira Mariya bitandukanyijwe, bitandukana n'umugenzo wo gusenga Imana. Kuba Bikira Mariya mu zindi ndimi babyita Eperituria. Eperituria ni icyubahiro gikwiye Bikira Mariya, cyihariye gikwiye Bikira Mariya, kikaba kiri hejuru gatoya y'icyo duha abatagatifu, icyo bita Duria. Hanyuma rero ibyo byose bikanyuranye n'icyubahiro duha Imana bita Latria. Latria, buriya naho Latria niho haturuka idolatiri, itangiye idolatiri ubugiye gusenga ibigirwamana. Latria ni ugusenga Imana, icyubahiro gikwiye. Rero kuba Bikira Mariya
harimo uburyo bwinshi cyane uburyo bwinshi cyane hariho umutagatifu wagaragaje wabayeho mu wihaye Imana mu bayezuwiti witwa Yohani Berikimasi ntabwo wenda azwi cyane ariko abamuzi ako kantu bakamuziho yakundaga kwiyambaza Bikira Mariya cyane binamugeza ku butagatifu bugaragara mu muryango w'abayezuwiti noneho rero mu gihe cyo gupfa kwe kigeze abafurere bagenzi be baramwegera baramaza bati ese Berikimasi nawe tubwire noneho ugiye kwipfira kandi waduhe urugero rwiza rwo kwiyambaza Bikira Mariya baramubaza bati ubuse koko twebwe ni iki twakora n'uye buryo twakora ngo budufashe kuronka ubuvunyi kuri umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo tubashe gushimisha umubyeyi Bikira Mariya Bikira Berikimasi rero abasubiza ati umva rero icyo mwakora cyose ako mwakora kose nubwo kaba gatoya ariko mugahozaho gashimisha Bikira Mariya guhozaho guhozaho niba wariyemeje kuvuga ndakuramutsa Mariya niyo yabimwe ku munsi niyo wavuga Bikira Mariya utasama mu cya buri munsi urabyo usabe twese ahagungiyeho akaba ari byo wiyemeje ariko ugahozaho ibyo bishimisha Bikira Mariya Berikimasi rero havuze ati uburyo bwose mwakwifashisha ni bwiza gusa mupfa kubukomeraho icyo mukoze cyose mugaragaza icyubahiro n'ubuyoboke mufitiye umubyeyi w'Imana naho cyaba ari gito kiba gihagije aracyishimira gipfa gusa kuba igikorwa gihoraho ariko rero kandi nanone urabizi abakristo umukristo arangwa n'ubutwari umukristo arangwa no guhora atera agatambwe ajya imbere ntabwo rero yakwishimira utuntu duto gusa utuntu duto gusa ahubwo ashaka yuko yatera imbere akagira n'ikindi kintu gifatika yakora rero abatagatifu benshi batugira inama cyane cyane yo kwiyambaza Bikira Mariya nk'umutagatifu Alphonse wa Ligori atugira inama yo kuvuga rozari buri munsi guhimbaza neza iminsi mikuru ya Bikira Mariya tukayitegura dukora noveni tugasiba ibidushimisha tugahimbaza wa gatandatu kwambara se ibimenyetso biranga ubuyoboke bwa Bikira Mariya nka sakapurari umudari wa Bikira Mariya n'ibindi cyangwa se kubaha amashusho y'umubyeyi Bikira Mariya kubaha amashusho y'umubyeyi Bikira Mariya kumwambaza dusaba inema zihariye ariho kandi gusoma udutabo udutabo tumuvuga twigeze kuvuga bimwe bya mutagatifu Dovico Maria Monforo ariko buriya ni umuntu yambaye yanditse agatabo nka kariya wo nambaza ndamuzi kariya gatabo nako iyo ugasomye kagufasha kumva uwo mubyeyi kandi iyo ugasomye ntabwo upfushije ubusa igihe cyawe ahubwo ugenda urushaho kunguka ubwenge gutuma urushaho gusingiza Imana mu buzima bwawe harimo rero burya gukora ingendo nyobokamana siriya ngendo nyobokamana umuntu yemera kuvunika akajya nk'ikibeho akajya kuri twa sanctuaire turi hirya no hino urabona amaparuwase menshi hagiye hariho twa sanctuaire dutoya bakoze twa nyina wa jambo uriha igiyeyo kugasura ukagenda ukavugira isengesho ryawe yewe ndetse n'ujyanye n'akarabyo ukagataka ubuga burya Bikira Mariya akabona nk'igikorwa cyiza akaguha inema buriya rero by'umwihariko rero hari Bikira Mariya dusura iwacu kibeho yatubwiye ko hari isengesho akunda cyane kandi iryo sengesho naryo riranga ku kwezi kwa cumi twinjiyemo rosari ntagatifu Bikira Mariya yatubwiye ko akunda rosari kandi akunda n'ishapure y'ububabare kuba Bikira Mariya tuvuga rosari ntagatifu tuvuga ishapure y'ububabare ni ibikorwa bigaragaza ubuyoboke dufitiye umubyeyi kandi ni ibikorwa bitwegereye cyane ndumva rero ibyo nibyo navuga kuba Bikira Mariya uburyo umuntu yakwifashisha yubaha Bikira Mariya Padri Gilbert nagira ngo ngushimire mu gihe gito tugiye gusoza ikiganiro cyacu twishimiye inyigisho ya Bikira Mariya watugejejeho uburyo bwo kumwambaza
no kumwisunga inyigisho ya kiliziya ikomeye cyane padiri Gilbert nagira ngo jambo rya nyuma papa Paul wa gatandatu yigeze kuvuga ngo umuntu yarabivuze mu gifaransa aravuga ngo l'on peut être chrétien sans être marial ushobora kuba umukristo dakunda bikira Mariya nagira ngo tubwire iryo jambo rya nyuma icyo risobanura mbere gusoza ikiganiro cyacu murakoze cyane mu gusoza iki kiganiro kunyemerera ko tuzirikana gatoya ku ijambo rya papa mutagatifu Paulo wa gatandatu l'on peut pas être chrétien sans être marial nta muntu ushobora kuba umukristo adakunda bikira Mariya birumvikana neza yuko ibyo twavuzeho byose kuba no kwiyambaza bikira Mariya biranga buri mukristo wese duhereye ku batubanjirije babaye abakristo beza banisunga mu mubyeyi bikira Mariya niyo mpamvu rero natwe muri iki gihe turimo kubaha bikira Mariya ni umugenzo mwiza kandi rwose ntabwo ari uguta igihe ntabwo usuzuguritse niyo ufite impungenge ko hari ukunnyega avuga ngo ibitagenda neza icyo gihe urabyihorera kubera yuko urashyigikiwe urabikora nk'uko kiliziya ibyifuza kandi kiliziya ni Yesu Kristo ntabwo iyo komeza ujye imbere upfa gusa kuba ubikora neza ushyigikiwe n'uwo mubyeyi bikira Mariya ubu rero tugasoza tugira tuti twebwe nk'abakristo bo mu Rwanda dufite amahirwe adasanzwe turusha abandi batuye isi yose kuba bikira Mariya dusuye iwacu kibeho ni ikintu kidasanzwe ku buryo natwe rero dukwiye kumukunda bikomeye mwibuke rero amagambo yavuze ati bana banjye ndabakunda gatatu kose taragowe rero utazitura urukundo nabakunze natwe rero dukunda umubyeyi bikira Mariya yarabitubwiye natwe tubikore ubundi rero tumwisunge tuvuga rozari ntagatifu rozari y'ubuzima bwacu bwa buri munsi muri uku kwezi kwa rozari dufate ishapure yacu tuyivuge twambaze umubyeyi bikira Mariya atube hafi kandi nawe arabishoboye azabidufashamo ndabifuriza rero kujya mbere mu bukristu bwanyu mukunda kandi muvuganirwa n'umubyeyi w'imana bikira Mariya umubyeyi w'imana n'uwacu murakoze nagushimiye padiri Gilbert Biziyaremye umwarimu mu seminari nkuru ya Nyakibanda akaba umupadiri wa arikidiyosezi ya Kigali ariko akaba yaraminuje mu mahame ya kiliziya akaba yadusobanuriye byimbitse ibibazo abakristo bose bibaza kuri bikira Mariya byinshi padiri yabidusobanuriye dusoje iki kiganiro twibutsa abakristo bose ko turi mu kwezi kwa bikira Mariya turi mu kwezi kwa cumi kwezi kwa rozari ntagatifu Pacis TV kumwe namwe izakomeza bagezeho ibiganiro kuri Bikira Mariya ubuhamya bw'abakristo bamwambaza imiryango imwiyambaza muri uku kwezi kwa Bikira Mariya dusoje rero twiyambaza Bikira Mariya padiri mbere yuko uduha umugisha twavuga ndakuramutsa Mariya ujine muhorana n'Imana uhebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina mwamikazi wa rosari dusabire nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane ushobora byose nabo umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.